Isini ichukua kubwa nga kufanya. Mwenye nwa isha tu. Mwenye nwa isha tu. Mwenye nwa isha tu. Ubya chini ute. Ya bihali experience ni mwai na mwushitsi ni zaga mka ya fagamba ya mwini. Mwini si mshina nwa kwa atawa kujibu ni sirwa. Ea. Amafaranga sinarangura oya. Iperera zina jya mu Rwanda ba aho harabona zajya njya bakita abantu bakora. No kuvuga ko inzozi zo kuba misi zirangiriye aha. Oya pe. Ntabwo zirangiriye. Nari na mbona ngo natuza muri iki cyose zajya zajya mu mbona. Ubwo barovuga ati amafaranga nayakora he kuba ko bashe kuboneka mu bahatanira ikamba ngo ubone pasi. Ushatse kuvuga ko nta mafaranga uzabona icyizere kirangiye. Oya ntabwo. Ariko urasa nk'umucitse gato. Eh, wose so wase cyane. Ntabwo rwiteze gutsinda. Oya, cyose biranuye nandi teze. Ntabwo byakiriye. Ya wabigize se para gitara cyo ayizwe. Eh, biragoye kubyakira. Oya, ntabwo bigoye. Byose bakugima. Ukeka ko ari iki cyabiteye kuba usezerewe. Niki kintu cyaba cyabiteye n'umushinga ni culture yabaye mbi n'ubwiza bubi niki oya umushinga bwa mbere na uvuze ni gutse baravuga ngo uvuge gake gake utondeka yego bagize ngo sina utondeza ko n'abantu muri make kuvuga umushinga wihuta nibyo bituma usezerwa wowe ntacyo wishinja mu mukuru wa disqualified kuko ni bya mbere na nabikunze ubone ikijyanye n'umushinga ari cyo kibazo gusa ibijyanye wenda ubwiza umuco n'ubwenge kuri ibyo we nta kintu wishinze ubwiza twese turibizi umuco twese dufite umuco ubwenge twese turabufite ariko duratandukanye ugiye gukora iki ubanza umushinga rompanze ubu ngubu ugiye gukora iki icyo nakora ni ukwicara ngategereza undi mwaka ikaza ugiye gukosora iki Waro mara njia kina niki gahunda kuvuga ati njye ngomba kuzaba nyampinga. Harimo umukobwa baje batubwira ko yaje batabizi. We mu rugo baragushyigikiye bimeze bite. Ubonye babyakiriye gute nyuma yuko ubabwiye inkuru kubashe utabashe kumara. Ya na. Ngore. Kandi courage. Icyo mukundira nuko yabashije kugira ibikorwa akora byiza byubaka nkuko nabandi babikoze ako impamvu mbikunda nuko yabikoze ku myaka ye mike cyane 18 njye mfite 19 ndamuruta umwe ariko ubusimuruta menye tungana oya eh ya kitwa gushimira nk'ibigutira raporo cyane mwakoze namwe wanda te cyuko twatukeza ariko nda kwakomeza watu burundi wanda tanjye tubira amazina oh nitwa Ishimwe Grace Grace. Grace rero waje hano mu ntara y'Amajyaruguru wari waturutse mu karere ka Gasabo umujyi wa Kigali. Kuki wahisemo kuza? Murakoze akarere ka Musanze cyane intara y'Amajyaruguru cyane cyane akarere ka Musanze ni ahantu nkunda kuko nahabayeho ikindi nkunda ikirere cyaho kandi nkakunda uburyo hakungahaye ku bukerarugendo. Okay, ntago navuga ngo ikirere hari ikindi gitangaje cyamfasha gusa tuziko mu bikuru abakerarugendo. N'uburyo ahantu hagaragara
ntago umuntu azabahunze wenda tuvuge iburayi hari bari muri sama mu bihe by'izuba azenga ajye kuba ikigali turabizi twese ko hashyuha byubuza naza hano haba hari umuyaga mwiza oya nago bihuye umushinga wanjye nago nawutangaza aka kanya nzawutangariza abanyarwanda ningirirwa amahirwe yo gukomeza nabonye yesu ebyiri nanoye imwe simbizi akanama nyemuramaka nicyo kaba kabereyeho barabikora nabo nyine nyine ugomba kwizera ntabwo waza muri iri rushanwa utizeye sinavuga ngo izanisha ntabwo napima kwijanisha gusa ngiye nzi ko ibyo nasubije ari byo nari nkwiriye gusubiza hariho abakobwa batinya kwiyamamaza kigali bavuga ati ni iwabo bakobwa beza hariya ndabatinya nanjye mpora mbabona ntaho bihuriye ngiye ntabwo ari uko nabitekerezaga kuko n'ubundi ab'i Kigali abenshi ndakeka nimba mwavuganye na benshi abenshi bagiye n'ubundi baturuka i Kigali bamwe na bamwe ntabwo ngiye ari uko nabahunze n'ubundi ushoboye ubushoboye igitekerezo cyo kuba mwisi murakoze n'igihe kirekire kuko kera ndakeka nko ku bwa Bahati Glass nakurikiranaga Miss Rwanda nta na rimwe ntagiye nyikurikirana nigaga muri primaire nyine naramwumvise urumva ko twitirana byonyine nyine nibwo natangiye kujya mbitekereza ariko nyine navuga ko namaze natangiye kuyireba neza bihe kuri Mutesorone n'icyo wakoraga kugira ngo wumve ko uzaba Miss murakoze numvaga ko nyine nyine numvaga ko ngiye mbikunze uko nyine iyo ukiri umwana nta nubwo uzi ngo hasabwa iki bigenda ute ariko uko ngenda nkura ngirirwa ubuntu nyine ibisabwa ndabigeza njyewe uwo nibuka hari Bahati Grace aka 2009 ndakeka akazuba Cynthia 2010 Kayibanda Mutesorore ni Kayibanda Mutesorore ni 2010 na katatu Kundwa Doriane Uwakiwacu Colombe 2014 Kundwa Doriane 2015 Mutesi Jory 2016 Iradukunda Elsa na 7 Iradukunda Liliane na 18 2019 ari ubu ni mwiza Megan oya 2020 turi kumushaka murakoze Estelle nambaye nayikoreye ku mama w'i Bugesera bamwita mama Yvette nyine impamvu nayihisemo muri iyi minsi mu Rwanda turi mu mwuka wa Made in Rwanda ibikorera hano iwacu ngiye numva ko nka Nyampinga ni umukobwa uri ku mpinga y'umusozi abandi bareberaho numva ko ngiye nyambaye nkagirwa icyo cyizere cyo kureberwaho n'abandi babona ko iby'iwacu ari byiza cyane teganyijwe ko abana bari munsi y'imyaka 18 inda ziterwa abana bari munsi y'imyaka 18 ni uko ari ikibazo gihangayikishije igihugu muri rusange ndetse n'ababyeyi iyo umwana atwaye iyo nda nyine acikisha amashuri icyo kibazo nyamukuru naganiriza abana bari munsi y'imyaka 18 nkabagira inama zabafasha kugira ngo birinde ibishuko biri hanze aha ngaha bituma bishora mu busambanyi bituma batwara izo nda ntubibye ngibyo naza kubimenya mu kanya ku giti yanjye navuga ko narasubije neza ariko ubwo nyine ntabwo mbizi kora bivuze kugenda nyuma icya mbere ni uko nabikundaga kandi nkumva ko nanjye ari umusanzu natanga ku gihugu cyanjye mbese rwanda baravuga ngo ni ubwiza ubuhanga n'ikibamuca mbere ku bwiza
byujuje nawe ubona neza neza cyane yego hanyuma ufite wifitiye icyizere kimwe n'iki wenda nubwo ugeze ubutaka kuganira nuramenye biravamo niba uzahagararira nyuma bazahagararira intara y'amajyaruguru ufitiye icyizere kimwe n'iki cyo kuba Nyampinga urabishingira ku ki ndifite icyizere cyinshi cyane ikintu cya mbere mbishingiraho nyine ni umushinga wanjye tugaruka ku babyeyi akenshi abakobwa bajya kwiyamamaza kuba banyampinga ugasanga ababyeyi babo ntibabikunze waje hano ubabizi barabizi babyakiriye bate bo narabibabwiye barabyakira bambaza impamvu urumva nshaka kubikora ndabibabwira ok baranshyigikira bakajya bangira inama bakugira inama bakomeje bakugira inzu y'inama nyine bagendaga banyungura ibitekerezo nyine ku mushinga wanjye njye ndumva ikibazo nyamukuru gihangayikishije igihugu icyo ngicyo nyine nahisemo kumva ndamutse ngira amahirwe nakemura muri gicumbi barahari ariko abo bana baterwa inda zitateguye cyane barahari hari amabajaji hari abamwe twagiye tugana akavuga atari kubo abajaji njye no byose ntabwo namukunze yambaje icyongereza wenda sinasobanura neza abandi akavuga ariko natinya wowe ntabwo watinye njye nawe natinye ugamije muri miss rwanda ubwa mbere hanyuma ukurikije abantu makuru gusa cyangwa se mwahaganyara ufite icyizere cyo kuboneka mu icumi ndagifite hanyuma miss rwanda ugiye gusimbura ndamunze megan niba icyo ubona ndi mwiza megan kugeza ubu atakoze uburyo uvuga ati ntabwo yabikoze ariko cyangwa niba yarabikoze yabikoze ku kigero gishimishije kuzashyiramo imbaraga ndumva imigabo n'imigambi yari afite kuzakora arabutse abaye miss rwanda ari mu ihatanwa yarabikoze nko ku ishuri ikintu ndabivugaho cya mbere numva ikintu cyatuma izo nda zigabanyuka ku ishuri ubundi byaturuka mu bayobozi b'amashuri mu gukaza amategeko agenga ikigo agenga abanyeshuri ibyo ngibyo numva aribyo byatuma izo nda zigabanyuka niyo mpamvu gushyira ikingirizo ku ishuri ndumva njye nta kintu yabigabanyije mbonagore n'agakoresha ariko njyewe uko mbyumva ok hari ibyo karinda yego ariko umuntu yabishatse sinzi ukuntu byagenda gashobora no gucika njye sinzi nagomba numva gakomeye uko mba mbitekereza njye ntabwo nyishyigikiye kubera ko iyo babahaye iyo miti ntekereza ko hari icyo yangiza ku buzima bwabo ibyiza ahubwo ndumva hakazwa ingamba zo kugira ngo bazindeho kugira ngo bakoreshe iyo miti ibyo binini izo nshinge se ntabwo njye mbishyigikira ubundi uburyo bwa mbere njye numva nakoresha bitewe n'uko ni umushinga wanjye undi muntu amaze kumva ingaruka z'ikintu cyangwa yamaze gutakaza agaciro k'ikintu ari gukora icyo gihe bituma acika imbaraga zo kugikora akabona ko nta kintu kimaze ndumva rero uburyo njye nabirinda cyangwa se nabikumira nashyiraho ahantu abana bazajya bahurira bari munsi y'iyo myaka bazayahurira tukabagira inama bakungurana ibitekerezo bakumva uburyo ikibyo nta kintu bimaze no kubikora akenshi ikintu nyamukuru mbona kibitera ni uko umuntu ushobora kubona ikintu kuri mugenzi wanjye nkumva adakifuje nta bushobozi afite natangira gushaka uburyo nshobora kukibona icyo iyo nshatse uburyo nshobora kubibona nshobora gutekereza kubona amafaranga nta kazi ngira niga
icyo gihe nagabara abakene ariko abenshi gukora imibonano mpuzabitsina ntekereza ko nidezira abantu bose bagira niyo mpamvu nari tuvuga ngo tuyakoresheje agakingirizo hari n'ubundi buryo bwo kwirinda ari nubona ko hakuriyeho ubundi buryo buzima bwo kubungabunga abantu nko kwifata abantu benshi bagaragaza ko nyamara agakingirizo bakavuga ko agakingirizo ntiyashoboka kwifata abantu barya baba tumva impamvu y'ikintu ari kwifatiramo akamaje kumva impamvu agomba kwifata yakifata cyangwa kugeza ubu yifata ntabwo urakoresha agakingirizo ego nde navuga ko nabangoye nyuma dusoza ubona umukobwa w'umunyarwanda kazi akwiye kurangwa n'izindi ndangagaciro zirenze izanditse mu bitabo nde ndumva indangagaciro zigomba kumuranga ari ugukora igihugu cyo nako sinda kugikorera dine gukunda igihugu n'ukugikunda yego kandi bifatiwe n'uko kugikorera ndumva rero nk'abakobwa cyane akenshi byajyaga biba ko mwumva ko tudashoboye iki ibyo tutakora ariko ubu ngubu nyamaze kugaragara ko ibyo dushoboye ikibazo cyagutunguye ni ikihe ikibazo cyane kigeze ikintu ngo hanyuma ubuzima dusoza ugenda ikiganiro cyacu ba nyampinga burya bagira ubuzima babamo guhora uryaharanira ko atazabyibuha guhora kuri cyayi kuri siporo ubuzima bw'abanyabindi ubona n'ubanyabindi uzabushobora yego nzabushobora nta kintu kigoranye kirimo iyo wafashe umwanzuro wo kuza muri Nyampinga uba wemeye no gukurikiza nyine amategeko abigenga umudu wawe ni umwe muri ba Nyampinga bose babayeho mu Rwanda Liliane ikintu cya mbere nshingiyeho ni uko nyine ibyo yari yariyemeje kuzakorera igihugu cye yabikoze kandi ubu ngubu njye mbona ko aracyakorera igihugu cye niyo mpamvu burya umuntu agira gukunda kwe muri bose ngo barabikoze ariko njyewe nagize uwo nishimira tumushimire cyane kandi tukwifuriza amahirwe masa ku giti cyanjye muri ba Nyampinga bose